Yeah, okay, mambo vipi, umeze mute bakunzi b'Isumo TV, umeze neza? Yeah, nanjye meze neza, n'umuhungu wa Nyaldeje Rutura. Nkuko nawe basezeranyije rero, buri munsi ugiye kujya tubana mu makuru atandukanye ndetse n'ibindi biganiro, Isumo TV ikomeza kugenda ibategura. Icyo usabwa ni ukora subscribe, share, like na comment kugira ngo tumenye uko inkuru zacu. Dukomeje kongera kubasuza abakunzi b'Isumo TV. Kuri uyu munsi baze ngo ni iki tugiye kukuzanira? Kuri uyu munsi bafite ibyiza bitandukanye cyane. Ku buryo umuntu wese uri burebe inkuru z'uyu munsi we noneho aravuga ati ndi mu nyungu. Kuri uyu munsi rero tugiye kubagezaho amateka n'ibigwi by'umusaza. Yamvuze umusaza mwumva nde by'umusaza nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame kuva yabona izuba mu mwaka w'1957 kuri 26 Ukwakira kugeza none kuri 21 za mata mwaka 2022. Ibyo bigo tugiye kubagezaho kuri twari basezeranyije. Reka dutangire tubasuhuza kandi tubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Ngiye kubabwira perezida Paul Kagame ni muntu ki, yakoze ibihe bigwi, ese yaciye kugira ngo abe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda? Byose kubimenya n'andi wakura mu makuru meza nk'aya ngaya usibye kuri Isumo TV. Dahiko uri no mu cyiciro cy'intwari zimena waje gutanga mu mwaka w'1959. Perezida Paul Kagame ni buca mu muryango w'abana batandatu.
musakaze ibiganiro byacu ahantu henshi hatandukanye kugira ngo natwe tukomeze tubahe amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Murakoze, ibiganiro byiza nakagaruka. Ciao, ciao.